Bite bite nshuti zanjye, nizere ko meze neza nk'uko mpora mbibifuriza. Nitwa Christine Nyirahimana ku bantu bashyashya. So uyu munsi tugiye gutekana ibiryo biryoshye cyane. Amavuta turi bukoreshe ni canola oil. Turaza gushyiramo umunyu, turakoresha ubunyobwa, turaza gukoresha n'indagara. Murabona ko nazinitse. Turaza gushyiramo poivro. Ufite izikurere rimwe nta kibazo, ibitunguru, turaza gushyiramo eggplant, turashyiranamo na karoti, na za epinari, noneho n'ishu. Tujya guhera ku mavuta rero, n'isafuriya yacu yashyushye cyane. Tugiye guhera kuri karoti. Aha niho tugiye gushyiramo igice cy'ishu. Tugiye kuyipfundikira iminota itanu. Aha niho tugiye gushyiramo za poivro zacu. Nazo tugiye kuzipfundikira iminota itanu. Aha niho tugiye gushyiramo eggplant. Nazo tuzipfundikire iyindi minota itanu. Nyuma y'iminota itanu tugiye gushyiramo epinari. Murabona ukuntu ibiryo biri bube biryoshye, birimo intungamubiri nyinshi, imboga nyinshi kabisa, ni nziza ku buzima. Aha ushobora no gushyiramo shufureri, ariko njye nasanze ntayo mfite, ubutabwo nayo nzashyiramo. Ubu noneho tujya gukura injanga zacu mu mazi, tuzishyiremo hano. Ngomba kuzajya guhaha injanga vuba aha, izi nizo zari za nyuma.
aha niho tugiye gushyiramo inyanya. Ups, ngenda gukoresha izo mu bikopo. Ufite zimwe mbisi nyine ubwo nizo wakoresha. Harageze ko dushyiramo ibindi birungo, tugiye gushyiramo garlic ibiyiko bitatu. Noneho dushyiremo umunyu ibiyiko bibiri ku isafuriya nini. Noneho dushyiremo turmeric ibiyiko bibiri nabyo. Noneho tuvange noneho aha tugiye gushyiramo sosi tomate agakopo kose. Harageze ko dushyiramo ubunyobwa. Turabanza tukabukaranga umwanya kugira ngo bushye neza. Aha rero tugiye gukoresha ya mazi twatumbitsemo indagara. Noneho tubipfundikire iminota irindwi, no iminota icumi kuko ubunyobwa butinda gushya. Okay guys, nimurebe ukuntu bisa neza, ngiye kubirisha ubugari. Ubwo rero mukomeze mukore subscribe, musharinge n'abandi
tuzasubira. Yari Christine Nyirahimana. Bye guys.